tumaze kwivuga rero tugeze mu gace ka freestyle session niba ari uko nakubwira niba utabyumva neza na gace tujya dusura umuhanzi runaka hanyuma atubwire mu ndirimbo runaka yakoze zakunzwe cyane cyangwa se zamenyekane adukoreho aga freestyle cyangwa se aturirimbireho agace gato ntaga yikuririmba yose arakubifa hanyuma nawe akajya kwishaka uyu munsi rero turi kumwe nande kenshi tubabwira uko dukunda gutumira abantu batandukanye yaba ibyamamare mu ngeri zitandukanye tuba tujya tuganire kuri experience yabo tuba tujya tuganire kubyo bakuze barota bakuze bashaka kuba byo ko nawe cyangwa se umwana wawe cyase murumuna wawe cyangwa se undi wari wese afite inzozi zo kuzaba icyamamare hano mu Rwanda agomba kubona inspiration kuri bagenzi be bamutanzeyo uyu munsi rero tugiye kuganira n'umukobwa yitwa Josiane Josiane ni numukoga ufite 70 mu myidagaduro hano mu Rwanda yitabiriye Miss Rwanda Fest cyakabiri n'umunyamakuru kazi y'imyidagaduro ukomeye cyagatatu ndakibabwira mu kiganiro reka icyo cyo menyicayeho Josie ameze gute n'ukuntu uvuze ngo cyagatatu urakibabwira mu kanya nari ngiye kwivuga byose muri intro nta kibazo amakuru yanjye ni meza meze neza ikiganiro kirangije amaho amahoro kabisa mvuye amahoro nk'uko ubibona mbega uyu munsi nabonye mwakiriye muyoboke byari ibintu byiza byari byiza cyane muyoboke icyo twashakaga katubwira mbega yakitubwira atanga amakuru neza nyine ni umuntu ushaka kukuganira azi kwimana kereka wenda ikintu uri kumubaza kitari important ariko byari important yabiduhaye nawe yarabizi ko biri important yabiduhaye good umuntu utazi Josiane ninde mwibwiye Josiane ubundi amazina yanjye ni Umutoni Josiane umukobwa uvuka mu muryango w'abana batanu ndu wa kabiri abakobwa batatu abahungu babiri mfite imyaka 22 y'amavuko ndi umunyeshuri muri kaminuza mu cyiciro cya mbere ndi gusoza uno mwaka ndabasoje icyiciro cya mbere muri niga business niga muri marketing muri University of Kigali hanyuma se bira n'iki kindira nkaba ndi n'umunyamakuru muri radio Disney TV 10 ok good akusorejeho niko sawa ibintu by'itangazamakuru byaje gute ko wize wiga marketing ari nabyo wenda maybe ukunda iby'itangazamakuru wabigisanze mute ubundi nkunda business cyane ariko itangazamakuru ukuntu byaje navuga wenda hari banza ari destiny niba ari uko navuga mva muri Miss Rwanda 2017 ntago nakomeje aho nagarukiye rero nari namaze kubaka nagarukiye muri pre-selection nari mfite ukuntu mfitemo amakonekisiyo abantu benshi bari banyikundiye no mu bayobozi nyine bari baramaze hari nko kunyiyumva amahari hanyuma rero nyirangije umwe mu bayobozi arambaza se sorry ntago hanuviriyemo ntago nari nanjye ariko nabitekerezaga ntago ari umuyobozi ni umwe mu ba organizer hanyuma arambwira ati ahantu kabisa viriyemo bibaho ntago nabye expectingaga ariko wihangane ndavuga nta kibazo umuntu ajya mwirushanwa yizeye gutsinda cyangwa se gutsindwa nta kintu byari nari nabyakiriye numvaga nta kibazo hanyuma arambwira ati se none uhakurikiye hiki nari umunyeshuri niga mu wa mbere muri Jomo Kenyatta ndamubwira ati nsanzwe ndi umunyeshuri ngiye gukomeza ishuri nese nta kazi ufite hoya nta nubwo nabitekerezaga iby'akazi numvaga ubuzima ari ukwiga nyine gutyo gusa arambwira se bashobora iki kirangiza yumvise umuntu akubwira iby'akazi tuvuga ati akazi se nashobora iki wa mugenda avuga ibintu byose ngiye nabishobora ati ibintu byose nabishobora ahita mbwira nese washobora kuba umunyamakuru nabonye byanakubera ndavuga nabishobora cyane ubwa mbere nari mbitekereje nta nubwo nabimubwiye nabitekereje naravuze ngo nabishobora gusa ndavuga ok ngo reka ndebe niba hari icyo nagufashamo nzakubwira ubwo nari ndatege ntabwo nari ndi kuvuga ngo ndabyize nta nubwo nongeye kubitekerezaho arambwira hari hagati ya Royal TV yari igihari icyo gihe hari na TV 10 arambwira ngo aha hagati wahitamo hehe aho nabona kuko hose nahakira ko nanahamwe ndagera urumva ahita mbwira ok ndaza kubwira hashize umwanya arambwira ngo nenehereye kuwa Royal TV ariko ngo ntabwo yanyitabye ubanza ari mu bindi bintu ngo ariko kuri TV 10 nabavugishe ngo hari umwana ushaka kugerageza kureba niba yabikora ibintu nk'ibyo ati rero ejo uzagiye bambwiye ngo uzagiye ndagenda ariko uwa gatatu icyo gihe arambwira kwa kane uzagiye urumva njyayo ngeze ariko sinari nzi ngo ngiye no gukora iki ntacyo na kimwe nari nzi pe ndagenda baranyakira neza washobora iki urumva kuko
nari maze iminsi muri ibi bya entertainment Miss Rwanda ni nka ni entertainment ndavuga ngiye nashobora bya entertainment urumva iby'amakuru numvaga bisaba ubumenyi bwinshi bya sport nta kintu kimwe nari nzimo ndavuga nashobora bya entertainment isuzi iki ndamubwira nari ndikuvuga na boss ahita ambwira ngo ye ukinguri ngo niba ufite ubushake wabikunze reka tugerageze turebe cyagenda byuka yese hamagara Stizo Stizo nawe yari agihari cyagera avuga ati genda ugerageze genda uvugane n'uyu mwana urumva ndagenda Stizo ahita ambwira ngo ejo uzaze kwa gatanu kore ndavuga Jesus nzaza nkweresi ndamubwira ngo yiga ibintu byose ndivuga yego ejo nk'ejo kwa gatanu njaravuga ati ugiye gukora ikiganiro cyitwa ko tuvite ndadakize ariko nkibaza ngiye kugikoramo iki kugikoramo iki ntabwo nenzi ngo urentwe duza uvuga nta kintu kimwe nari nzi ndavuga reka mukurikire ubu arabimbye nenzi ko agiye kugerageza gusa ntabwo nenzi ko ngiye guhostinga ako kanya manuka tujya ku muhanda ndabyibuka aravuga ati ntugire ubwoba wowe ndajya mbikubwira ndajya nkubwira ibyo uvuga usubiremo turagenda aravuga ati tangira uvuga abantu bwira abantu gutya na gutya ndabivuga ariko kubera ukuntu yari kubimbwira ngo uvuga gutya nasubiyemo nk'inshuro nkazinga se nasubiyemo inshuro nyinshi nari ntabara ubwoba butangira kunyica turahostinga ndavuga ati perfect ibi ngibi nibyo bizakoreshwa ejo ndavuga okay ndayibuka kabisa ko dufite ya mbere nakoze icaho kuwa gatandatu ubwumva ntangiye gutya ariko byari stage twari turi mu igerageza ko ntabwo nabo bari buzize ubushobozi nari ntabyo nari nizeye nuko nagiye gutya ntangira gutyo mbona bitangiye kuza banshira mu bantu bafitiye icyizere banshira mu biganiro bikomeye ndavuga ibi bintu rero mfite kubaserinda ndabona ibi bintu bikomeye nanjye rero ntangira kugenda nshiramo ubushake ndeba n'ukundi kuntu abantu bari kubigenza mbona experience ko hari abanyamakuru benshi bakuraho ibintu byinshi ntangira gutyo mbona ni ngewe wisanga mu itangazamakuru stage wayikoze igihe kingana gute mbere yo kubona akazi icyo natwita akazi nayikoze amezi atatu kuko ngiye neza ko amezi atatu ubundi ariyo ya stage nta nubwo ngiye neza ibintu by'akazi abantu be bambwira ubundi umuntu akora amezi atatu kuko bo nabyo twari twavuganye urumva ariko bampaga facilitation icyo gihe ngiye nari nta kintu bampaga nta nubwo nari nzi ko bibaho ko umuntu bagira ikintu bamuha nari undi umwana uri aho ngaho gusa ariko kuko nari mfite famiye nayishyigikiye bari bishimiye ko akazi ntabwo biba byoroshye barishimye aravuga ati kabisa genda ukore uzakora experience izaguha n'ibindi byiza gutyo tuzatugufasha ibyo dushoboye ukajya bamatike gutyo amezi atatu arangiye ndavuga ati se nta kuntu baravuga ati ok tugiye kujya tugufasha muri ubu buryo numva bambwiye ibintu byiza ndavuga ok ntangira akazi gutyo winjiye muri showbiz cyangwa se winjiye muri entertainment byari byoroshye ntago byari byoroshye ko nta kintu kimwe nari nzimo byasaga nk'umuntu uri gutangira A0 sinzi n'ibyo nakoragaho nabikuraga mu by'ukuri nta kintu kimwe nari nzi koko T50 ntago yari igoye byari uguhostinga gusa ahubwo nagenda nka repeta ngo ati ejo basi nzabikore neza nasubiyemo inshuro nyinshi urumva ho ntago byari bigoye cyane icyari kigoye ni kuko iyo twari gukoraga ikazacaho nk'ejo bane bitinze byaramfashaga ariko ikiganiro cy'ilive kiba gikaze kabisa ibyo nabitinyaga natangiye ndirectinga ibindi biganiro birangira nkoze iki nanjye ngiyemo mu buryo ntari nzi ibyo ntabwo byari byoroshye byari bikaze byari bikomeye kabisa ibintu byo muri showbiz noneho cyangwa se amakuru yo muri showbiz kubana n'abantu bo muri showbiz uri umwana mutoya uvuye muri Miss Rwanda ni umukobwa abantu bari bahanze amaso mu minsi mike ishize ntibyakugoye byo kuba mu iyo sosiyete ahubwo abantu nibo banteraga ubwoba cyane kuruta uko byari biteye ubwoba barabanje no kumbaza njye mu kazi ati se kuba umwana mutoya nari ndi mutoya nari ifite imyaka ya 19 uri kumva ntabwo uba uri mukuru cyane nta n'ikintu ubuze ibintu byose ubona ari bishyashya uri kwinjira mu isi uvuye muri senior 6 uvuye muri segonda ni nk'aho uba uri muto cyane bakambwira ati se aba basore bo muri muziki uzabashobora ariko ngiye nkumva neza ubwo niki se ntashobora nkumva ntabwo mbyumva urumva ndavuga nzabishobora ariko mfite ukuntu nyine mpuza n'abantu byoroshye twarahuje kabisa banyumvamo nawe mbiyumvamo niba nk'utumiye muri interview niba ufite indirimbo nshyashya tugahuza hanze y'akazi ntabwo byabaga ari cyane kuko ntabwo twabaga dufite ubundi buzima bunini hanze y'akazi nge nawe ariko ni uko byagiye bitangira
umwe mumenyana ugahita uvuga ati reka mfatira aha wenda nejo wundi zamukenera mukajya mu bicuti gutyo ntago byangoye cyane kugeza ubu byaranguye n'ubu mwamubona ko bya waragiye naragiye kabisa muri showbiz bakunze kuvuga ko abasore baho badashobotse by the way ni nayo mpamvu wenda hari abahanzi n'abandi basore bo muri showbiz sinzi ubwo abandi bari bo aba producers wenda n'abandi ari abantu bagoranye kubahuza n'umwana w'umukobwa byongeye uvuye no muri Miss Rwanda yumvikana ko ari ufite ubwiza n'ubu ngubu buracyahari by the way babatereta byo ntibyakugoye abasore ntibazaga bakavuga ati tubonye aka cyane ntago najye kukubeshya ntago nakubeshya cyakoze ubu ngubu nta kibikora narakuze niba narabaye mubi niba byaragenze gute niba haraje abandi buriya byose birimo ntago mbizi ariko icyo gihe ukoresheje ijambo ryiza ni uguharara kuko ikintu giharaye bikarangira ukajya kubona wenda ntabwo uri kubona icyo ushaka cyangwa se wenda ukanakibona byose biranashoboka ariko abantu benshi muri iyo minsi kabisa barantese nkajya ngenda nifitemo utwanjye ko aba basore shaho baratereta nari mfitemo ko aba basore baratereta nubishinga shaho nubishinga hanyuma rero nanjye namenye uko mbatwara njye nigiraga kuru cyane mu by'ukuri atari komeze ariko ari ukugira ngo nkwereke ko gusa ubundi ibyo ni ibiki uri kumbwira urumva ati ndagukunda genda umva nka kugira umusazi ku buryo birangira wibagiwe naho wambwiraga nagera inyuma nkabitekereza se nk'ibi koko ibi ni ibiki koko urumva ariko niyo nzira nabacikiragamo ntabwo babona uko mfatisha mbenga nuko ngo niyo nzira nakoresheje kugira ngo mbivemo kuko abikubwiye ko umeze gutyo uri kumwumva uko umwumva niko nawe ubihereza agaciro narabakwepaga nakwepaga muri ubwo buryo abahanzi cyane cyane kuko nibo twahuraga kenshi ku kiganiro niba ari ikimiziki n'abahanzi mugiye guhura bari bakomereye na sindi bukumenesha amabanga ngo wenda mvuge ngo kanaka na kanaka ejo hatagira n'uvuga ngo wa mukobwa aravuga ariko byivuze uribuka nk'umubare ntabwo muzi ariko ntabwo ni benshi ariko banza ari benshi cyane cyane abo twakoranye bwa mbere aha abantu nakiriye bwa mbere mu kiganiro nkijya muri detana peri cyitwa detana gusa ndanabibuka none nagiye nakira bwa mbere kuko aribo twamenyanaga twasaga nk'aho tubaye inshuti ukuntu hanyuma yamenya akabona ndakana gato katazi n'ibyo karimo agahita anyigirira inshuti ntanantirete abo bantu kabisa ahubwo wenda umuntu agakeka ko yaguterese ariko ataguterese ahubwo banyereka inzira uko bikorwa n'aka kanya nafata umwanya nkabashimira nkavuga ati kabisa warakoze ntabwo bigeze bamuprofita nanjye nabaga nshanye ku maso ndavuga ati aba bantu reka nkanure ndebe neza ariko nkasanga ahubwo abo bo nta kintu byantwara kuko n'ubu ni inshuti zanjye reka nkubwire uwa mbere kandi abantu batari biteze no kumva umuntu wa mbere ni Safi Madiba uwo niwe wa mbere kabisa twabaye inshuti yampamagara wenda ndi nko mu kiganiro ko fone kwa kundi babazisize hanze bakavuga ati nyamara uyu musore yari atarashaka yari akiri umusore bakavuga ati nyamara ashaka uyu muhungu urumva nanjye nkamutinya kubera ukuntu bavuga ngo nyamara ashaka uyu muhungu ariko disi naje gusanga nanjye uko namutekerezaga ntabwo ariko namubonye niba yarabonaga ndi umwana ngo mbize ariko kabisa yafashe nka mushiki we avuga nyereka inzira barantinyura kabisa undi ni kid gaje bose ni uko nzi ko hari ukuntu umuntu aba atekereza akareba nk'umuntu ngo ati ramutipe so hari ukuntu byagenda gutya ariko uburyo rero bambereye abana beza nanjye ndabikunda ubu ngubu ni inshuti zanjye abo babiri ariko hari undi mubare munini w'abazaga bashaka n'ibintu ntabwo bari abana babi kuko twabaga inshuti murumva n'ubu turi inshuti kuko iyo baza ko hari abantu babi ntabwo ubu ngubu tuba turi inshuti kandi urukundo ni ibintu byiza cyane ntabwo ari wavuga ngo yashakaga iki ni urukundo nyine nta kibazo ntabwo ari bake ariko nabo ni sawa niba barahanze iyo muhuye uyu munsi ko baracyari abahanzi nk'iyo baje kuri televiziyo bazanye indirimbo cyangwa se mugahura mu bitaramo ubona nta kompurekisi zibayeho nta kompurekisi kuko niba ubonye ikintu kitashobotse yaba uri kumeza benshi mwe bagiye babona bagenda
kabisa iko hari bamwe bavuzwe ko mukundana by the way havuzwe Dani nanone havuzwe Aimé Bruston havuzwe ni benshi nkuko abyivugiye ni benshi ariko Dani nanone ubanza mwarakundanye kwa makuru nigeze kuyabona ndibuka ko ari inkuru nigeze kwandika yabyo kuko nayimaze kubona tubwo mwarakundanye ntago yigeze aba boyfriend wanjye Dani nanone ni inshuti yanjye ako kubera iki nta muvuze nshimiye muri babiri kandi yakagombye kuza imbere kuko ahubwo nta ubushuti bwacu burarenga nkibagirwa kari n'umuhanzi n'ubu ngubu ntago nabyibukaga Dani nanone ni inshuti yanjye cyane we ntago twamenyenye vuba ntago twamenyenye muri icyo gihe twamenyenye nyuma harimo zagumaguma yaraje nshaka kumuhereza interview nuko twatangiye kumenyana mugabo ari seriye cyane n'ubwo twavuganaga ibintu byinshi hanyuma rero kuva icyo gihe kugeza n'akakaya niwe muntu usibye no kuvuga ngo ni umuhanzi no mu buzima bwose busanzwe niyo muntu navuga ngo inshuti yanjye ya hafi angira inama dukorana na business turakora kabisa ntabwo mwigeze mwisanga mukundana ntabwo twakundanye ahubwo ni inshuti yanjye bya hafi ku buryo nk'abantu hari abatekereza ko dukundana ariko ntabwo ntabwo twakundanye kabisa nta muhanzi n'umwe wigeze gukonvinsinga ngo aza guterete mwabo bose ko wambwiye ko ari benshi n'umwe umwe wo wemereye ntabwo namwemereye ahubwo nabitekerejeho kumwemerera nabonaga asa nk'aho ari seri nyuma se byagenze bite naje gusanga bitari kuvamo ntabwo byavuyemo ntabwo twahise dukundana yarabinyirikaga nanjye nkabona ni umuntu mukuru yari umuntu mukuru ari seriye yambwiraga tugiye wenda ahangaha urumva ntabwo yazaga yambaye bya bintu byo kuri stage hereni ibiki n'ibiki nari nsi kari ukongo uko aba ameze no mu buzima bwe busanzwe ariko yarabyubahaga nkabona ameze neza kabisa nkuko atuye umuntu nyamara ashobora kuba ahari wenda ari seriye ariko ntabwo nzi ukuntu byarangiye ntabwo mumaranye igihe kingana gute oya ntabwo twakundanye byagumye muri ibyo byo guteta hari birangirana no muri uko ngoko abana b'abakobwa benshi bakiri batoya batinya showbiz cyase bumva umuntu ngo n'umuntu n'umuhanzi n'ababyeyi bagira inquietude ku basore bo muri showbiz usanga baba ukurikije experience yawe bafite ukuri bafite ukuri kuko muri showbiz cyane cyane ni nk'umwana mutoya hari ukuntu ujyamo ugasanga biragutwaye cyane ugasanga ari nk'ingaruka zishobora kukuzaho bitewe n'uko tuvuge igitaramo kibaye nijoro urumva uraye ijoro noneho uri kumwe wenda n'inshuti ziri kunywa inzoga nawe utangiye kunywa inzoga ntutashye iwanyu uwo mubyeyi uzataha umubwire ngo iki uri kumva ntabwo aba ari sawa cyane ariko bisaba niba ujemo ubuze ahantu uje urumva umenye n'uko wowe uzabyitwaramo nkanjye kuva nabigiyemo papa wanjye ntabwo arambwira ngo nyamara ibi bintu uraye oya kabisa oya n'igihe gito yamazemo nta mpungenge aragira icyagushoboje ni uko wajemo n'ubundi ufite ayo makenga cyangwa se abantu bakubwira ubasha kubyitwaramo neza imyaka ibaye ingahe rero sasa uri mu itangazamakuru narigiyemo 2017 mu kwezi kwa kabiri nkiva muri Miss Rwanda ngira ngo bagiye muri bootcamp natangiye akazi ngewe aribwo nkivamo ariko 2018 nigeze nabihagaritseho kuva mu kwa gatatu umwaka wose ngarukamo 2019 umwaka ushize ubu ngubu ndahari ubwo kuva 2017 iki cyabaye ngo ukabihagarika hari mfite ishuri nari mfite business nagombaga gutangira noneho mfite n'akazi mbona umwanya ntabwo bize kunkundira binsaba guhitamo mpisemo rero ndavuga reka kuko nkunda kwikorera ndavuga reka mbanze ngerageza n'amahirwe yanjye nibinkundira nanabibwiye bose nambwira ati meze gutya kabisa arambwira ati ukigenda ugerageze ntabwo nakwima amahirwe yawe igihe cyose uzabona noneho ufite umwanya ugukundira uzagaruke business yarahombye cyangwa ubu yabaye stabilize uhita ugenda ntabwo yabaye stabilize ntabwo yahombye ni business urayikora yashira nk'igihe ukabona ni business ukora hari igihe igerana no kongera ugasa n'utangiye gutyo njye nabaye nk'ufashe experience amafaranga avuyemo ndayafata ndayakira ariko nayo mfite n'akandi kazi kabimfashaga nk'uko ntabwo igishoro nayo mfite ntabwo cyari kungeza mpaka itangiye kunyishyurira nshaka akandi kazi noneho ndavuga ati ibi bintu ndabona ari sawa ariko bizaba byiza noneho ndangije kwiga nayo maze gufunguka mu mutwe mara kubona noneho icyo nkeneye kugira ngo nzabikore neza ndavuga reka ndangize ishuri aka kazi kazaguma kamfasha no kwishyura ishuri hanyuma ino business nzajyamo ntuje ntafite ibintu byinshi ku buryo nanayifatanya n'akazi noneho ntavuga ngo ishuri riraje kunyicira ibintu nk'ibyo
ekonomi wiguza ikore uzayihuza gute nitangaza makuru cyazo ikore itangaza makuru bya ekonomi ni diplome ubundi niga marketing urumva marketing ubundi iguhuza n'abantu benshi uhura n'abantu kudilinga ibintu runaka urumva nubundi bigusaba kuvugana n'abantu itangaza makuru n'abantu muravugana n'abantu urumva ibyo nubundi arbikorerega marketing chaka masoko nkibonera amafaranga wenda nko ku ruhande urumva uri kumva rero ntago ari ibintu bizangora kubikora na business nago hatari imishuri ngemba numva ikintu cyose cyane n'amasaha yose byamfata ari akazi kagiye kunyinjira niyo twaba dutatu nabikorange n'umunyamakuru kazi n'umunyamakuru kazi ukomeye muri showbiz uyu munsi arimo arakora ikiganiro The Link Up ko 250 10 tonight byose eh nabikorange numwe mu banyamakuru kazi bakomeye kuri TV 10 na Radio Dis of course Josiane nababwiye ko yitabiriye Miss Rwanda babwiye ko yaviriyemo kuri pre-selection 2017 uza kugenda urebe mu mafoto ya 2017 uramubona yarakiri mutoya ngenda mwibuka icyo gihe twanakoranye interview noneho uyu munsi ni umunyamakuru kazi ariko icya gatatu nakibabwiye mu gitondo gira ucyuti My Valentine byari bibaye byinshi birakure wantunguye niyo mpamvu nahisemo gahe kuba mugane katu uno muntu arukuntu tumaze igihe tutaganira mina mahire abedi ni boyfriend wiwe niba ntamubeshya araza kubikonfirma ni rutayizamu w'ikipe y'igihugu Amavubi akina muri Zambia uyu munsi yavuye mu Rwanda avuye muri Mukura mwamenyanye gute nge nari muzi akiri nari muzi kuko namubonye bwa mbere aza hano ku kazi kuri TV 10 ndamubona nari nicaye ikiganiro cyane kitaratangira ndamubona nta muhungu ni mwiza kuko birikoze ubwo niho yaraje ariko ntabwo twavuganye bari abasore ntabwo yari umwe yari kumwe n'abandi bakiri umuhungu ni mwiza ariko sinabitindaho arazamuka aragenda ubwo nimara interview arakora arangiza amanutse ndongera ndamubona birangiriraho ntabwo nabitinze urumva gusa nari nabonye ndebyeho nabonye ari sawa kwa kundi nyine ubuntu ni mwiza ukabona wenda ni mwiza amaso yawe ariko si ubitindaho sinari kubitindaho nkagira ngo mbwira bite mpa nimero hoya oya ntabwo ari byo byari bindi mu mutwe naramubonye ndabona ari sawa gusa birarangira hanyuma aragenda ubwo byari rimwe mu bonye ubundi bwa kabiri nari ngiye kuri lunch hano Kigali Height ndahamusanga nawe yari yaje kuriya n'umunda naramubonye urumva hanyuma naho ngaho muzi ariko tukaba tuvugana nkazamubona ariko tutavugana nkamubona n'ahandi hantu cyangwa nkamwumva kuko radiyo yacu by'imikino cyane ntabwo nari kuba ntaramwumva nuko ariko ntitutavugana nkazambona ni mwiza rimwe sinzi ukuntu ntabwo namufollowinga kuri Instagram nagiye kuri Instagram ndareba ndavuga nari ngiye kuri search kwa kundi bahita bakuzaniye amaposti y'abantu batandukanye niyo waba utabafollowinga mbona ifoto ndavuga ariko iyi foto wajya kuyireba urumva ndagenda ndayireba mbona ni nziza ndayilayikinga ariko mbona ni nziza cyane ndavuga ariko reka mu stalking ubundi n'umuntu nindi ntabwo nahise nibuka ko ari we nabonaga yahindutse imisatsi nyine mbona nyine yari yahindutse ukuntu ntabwo namwandikiye nahise njya kumustalking kugira ndebe andi mafoto iyo ngiyo nari nyikunze ndavuga reka ndebe andi mafoto ndayareba mbona ni meza mbona ni menshi ariko manura kugira ndebe mbona ni meza narayikinzemo amafoto nk'atatu cyangwa n'ahari numva nerekeraho ntabwo nari nduvuga ngo wamuvugishe kiweya mpita nanava online ngiye kubona mbona ngarutseho mbona yanyandikiye mbona yanyandikiye yafashe screenshot ya izo like nakoze arayinyohereza arambwira ngo merci ndavuga derrière birarangira ahita anyohereza nimero ye ndavuga byahise birangirira aho ngaho urumva ndavuga nari nzi ko n'umushuti wanjye ndavuga ati mva ndebe n'umuhungu ameze gute ngo ni mwiza ugasohoka icyo atari kunsaba nimero n'umuhungu kuki atari kunsaba nimero kuko njye ntabwo nari kuyimusaba urumva kuki atari kunsaba nimero nsubiye nsanga yambwiye biteye amakuru nawe yarambwiye ngo nyine yari asanzwe ngo ndebe ariko atari kumvugisha aravuga ati
Ariko
buri wese afite uko ateye nyine. Ngubu umeze neza. Ngubu umeze neza mu rukundo. Eh meze neza kare ndashimye Imana. Valentin irageze ari muri Zambia uri Kigali ariko watangiye kumupostinga. By the way urajya Zambia cyangwa arazi Kigali? Njye ntago nzajya Zambia kuko mfite akazi, mfite ishuri. Se Valentin uzayirya wenyine? Kereka wenda se yaza ntago yaza. Naba mbizi yaba azahaza. Tugana ku musozo, reka tugana ku musozo. Ngusaba ugire ubutumwa umugenera bujyanye na Se Valentin ko tuyigezemo. By the way nabonye ubumuha kuri stati ariko noneho hano ho birahari by'umwihariko ko ni surprise, nizere ko utabimubwiye. Biragoye guhita mba ni ikintu navuga aka kanya, ariko ibyinshi arabizi niba ari kureba n'iki kiganiro cyangwa wenda azakireba, ndabizi azakireba. Ariko ijambo nyamukuru namubwira ni uko ndamukunda cyane, kandi reka mbimubwire nk'aho ndi kubwira ndagukunda cyane, kandi ntago nkubeshya kutakumbwira ngo nize ngo sinzatume yicuza, ntago uzicuza. Afite impunge? Ni umuntu wese yagira impungenge, nanjye nazigira, ariko ni Imana byose bidufashamo. Ukunda na distance biroroha? Ari muri Zambia uri iki? Ntabwo byoroshye ariko ameze ukuntu ameze. Hari abashuti banjye bajyaga bambwira ati nuzajya uri gusenga uzajya usengera umuntu muzabana, urumva? Nanjye nkunda gusenga ariko ibyo bintu ntabwo najyaga mbisengera, numvaga atari icyo gihe nkavuga nzambisengera, ariko byaba biciyemo undi wawishaka akavuga ati Mana ndagusabye, nyine kwa kundi uvuga ati boyfriend nashaka mwami ndagusabye azaza ameze nka gutya, kagacamo avuga ati azaze atari mu Rwanda, urumva? Ati se kubera ki atari mu Rwanda, kuki udakunda abantu bari mu Rwanda? Avuga ati ntago njyewe umwanya wanjye mbona, ntago nize neza ko nazaye mubonera umwanya uhagije watuma tudashwana buri munsi, urumva? Rero Imana igiye narabisengeye, ariko niba ari banza hari ibintu byinshi afite namukundiye bisa nk'aho ari Imana yasubizaga amasengesho. Rero nicyo kintu ukuntu ameze byo ntago ari cyane, urumva? Kuko Abedi ni umukristo, urumva? Arasenga kabisa, yubaha Imana cyane. Ajya nanyibutsa kuwa gatandatu byuka, ndi umudivantisite, tubyuka ujye gusenga, urumva? Icyo ni kimwe. Umuhungu utari umusinzi, ntabwo nkunda umusinzi, nta nzoga nywa, urumva? Nabyo byashoboka ko ntabwo umuntu yihitiramo, hari igihe nyine wowe ufite uko wifuza ariko hakaza utandukanyije kandi ukamukunda. Rero nshima Imana ko ntazima kabisa. Ikindi discipline, urumva? Kandi iyo muzi irahagije, urumva? Ikindi ukuntu nkunda nabyo birahagije. Ikindi nkunda umuhungu uri responsable kabisa, akaba yavuga ati fashe iyi decision niyi, azi gukora, azi kwishakishiriza, ibyo biba bihagije. Andi ku myaka yarabifite kabisa. Perfect. Ngira ngo mumenye byinshi kuri Josiane, ni umukobwa yitabiriye Miss Rwanda, umunyamakuru kuri TV 10, by'umwihariko ni couple nshya mwungutse muri showbiz. Biramahira Bedi Josiane bari mu rukundo official kuri Yambi, tuzajya tubabwira mwe mujye mugumaho, ntimukajye kure. Hari ako wibagiwe? Oya, ntacyo kabisa. Miss urabona rinde? Umva ndi kubireba cyane, nawe mbyitaho cyane, ariko Miss se ko dutungurana. Harabo ureba ukavuga uti mwaba ngaba? Barahari ariko ni beza shaho bose, ni beza ari abana, ni beza cyane, ubwo ntegereje gutungurwa nk'abandi bose. So wakoze cyane. Wakoze na Emmy.